Hano avuga ko aba bantu uretse mbere yuko bagukubitisha iriya videwo, baguteze urumogi. Yego. Icyo kintu kimbwireho, byagenze bite? Urumva, ntabwo nakivugaho cyane, narabigusobanuriye, ariko urumva ngiye kubijyamo nanone n'ibindi bindi. Oya, urumva, reka nkubwire impamvu nyikubajijeho. Hakomeje kuza ibi bintu, bakomeza gukoresha icyo kintu, bikomeza guhwihwiswa, bagaragaza nk'aho udashobotse. Urukumva, nkabwira abantu ko ibyo ngibyo atari byo. Yampano, ibyo bintu ni muri rimwe, niba byaranabaye kwa kuntu umuntu nk'abasore baba bari ahantu bagacokoza, ariko ibyo bintu ntabwo byabaye, ntabwo Yampano yigeze akoresha ibiyobyabwenge. Kubera ko icyo kintu utagishyiraho umucyo, niba ntacyo bigutwaye. Kuvuga cyo ni uko ntabwo RIB ari abana cyangwa ngo nyine barebera imitwe ibihumbi n'ibihumbi. Bakoze n'ibirenze ibyo. Bakoze ibirenze ibyo, yego. Bakoze ibirenze ibyo, bamva mbese wenda niko wenda reka mbivuge mu magambo make, ibuye ryanzwe niryo ryakomeje imfuruka. Wow, komeza. Ariko uwo rizagwira wese rizamugira ifu. Ubwo ibitaramo bya nani, gahunda yawe yose, igitaramo cyose kirasenyuka. Yego. Ubu urutishoboye bamushakiye undi muntu bazajyana muri ibyo bitaramo. Byararangiye. Byarangiye gute? Ibyo bintu nyine byararangiye, byarahise, haje, byararangiye, iyo deal yararangiye, byarabaye, byararangiye. Iyo tour yarabaye? Yego. Ba rutishoboye bagiye i Burayi? Sinzi niba ari we wagiyeyo, ariko byarabaye. Itariki byari kubaho yararangiye, haciyeho n'igihe kirekire. Komeza. Aha rero, ahangaha videwo iba irasohotse. Hari hashize igihe kingana iki? Tugarutse kuri Jihadi, hari hashize igihe kingana iki Jihadi muhuriye i Nyamirambo? Yakubwiye iyi videwo, yayikubwiye, ndatekereza muze yari yararangiye, iriya screenshot yari yaragiye hanze. Jihadi yabikubwiye mu buhe buryo? Nk'umuntu uri kukugira inama, nk'umuntu uri kugukanga? Yabikoze nk'umuntu wafashe uruhande. Yafashe uruhande rwande? Rwawe cyangwa urwa Pazo? Pazo, udashaka no kumva urwanjye. Ni nayo mpamvu nyine ntamuhaye n'umwanya wo kumusobanurira. Hari umuntu ukubwira ibintu ukabona nyine nta kindi kintu ugomba kumubwira sibyo kumwihorera. Nyine yabimbwiye ameze nk'ukubita agatoki ku kandi. Ati nutishyura Pazo amafaranga. Yego, umurimo. Ibizakubaho uzabyirengere. Niyo magambo ya Jihadi? Yego. Wamushubije iki? Nta kintu namusubije icyo gihe, kubera ko nyine yabimbwiye yabimbwiye ameze nk'aho azi ibi byose. Yabikubwiye nk'umuntu ubifiteho amakuru byose. Uzi byose nyine, uzi neza nyine, ubizi ko nta nyine ubusobanuro bwanjye atakumva. Oh, nta nubwo yari afite amatsiko yo kukubaza. Ntabwo yari afite amatsiko yo kukubaza, yaje Oya. Yego. Yaje ambwira nk'umuntu nyine wari warambuze umbonye. Oh. Yego. Ubwo Jihadi, ubwo ntiwabonye, ntiwagize amahirwe yo kumusobanurira. Ikindi cya kabiri, yewe, videwo umuntu bwa mbere wanyohereje screenshot ya videwo ni Semuhungu, ni mu masaha 8 z'ijoro. Oya, tugende gatoya ngo. Umuntu wanyohereje screen umbwira ko videwo yasohotse ni Semuhungu. Jihad Umbwira yabipostinze. ati Jihadi Yabipostinze kuri ukuntu ashobora WhatsApp. gufata videwo y'ubwambure bwawe akayishyira kuri status. Uretse gato. Semuhungu, ejo bundi videwo isohoka niwe waguhamagaye? Yego. Ambwira ati Jihadi mupfiki ku buryo ki atinyuka agafata videwo yawe akayishyira kuri status ya WhatsApp. Nuko wamenye ko Jihadi yafashe videwo akayishyiraho. Jihadi naramuhamagaye rero muri icyo gitondo. Nanjye narabyiboneye. Arantuka pe. Nyine ntabwo nibuka ibintu yambwiye, ariko nyine yambwiye ibintu byo kunyishongoraho, washaka no kunkoresha amakosa ngo andikodinge. Uretse gato. Ukimara kumenya ko yashyize video yawe kuri status ya WhatsApp? Naramuhamagaye mu gitondo nko mu ma 2:00, 3:00. Wahamagaye Jihadi? Ndamubwira ati bitari kuba umusazi. Arankatira, ndamubwira ati mujye mureka ubunyamwamaswa. Atangira kumbwira ngo ubuki ubuki, nyine nkunsubirishamo. Atangira recording. Nahise muhereza umugore wanjye. Umugore wanjye urumva wenda ni njyewe rero iyo mganira n'umuntu wamemukiye mba afite kamera iri hejuru. Yego yo. Aramubwira ati rero se wowe uranzi? Ntabwo nkuzi, dupfa iki? Nawe aramukatira, amukatiye rero niko kumukupa, turamwihorera. Ni ukuvuga ngo niba nkumvishe neza, Jihadi akimara biriya bintu bikijya hasi, mwaramutakambiye mumuhamagara? Yego, tumubaza waba nyine biti. Kubera ko ari kubipostinga. Yego. Ntabwo yabateze Ariko amatwi. rero hari abantu baje kundeba, reka ngende. Okay, ya mpano, mbere yuko ugenda rero, ahangaha Kejo we yarekuwe. Kejo ni kubera iki we yari yabyinjiyemo? Tugeze kuri Kejo wenyine. Ya mpano nani uramurangije. Kejo we yabyisanzemo ate? John, ikintu namushakagaho kumbwira ahantu yakuye iyo screenshot yoherereje Papa Cyangwe. Bivuze ngo nawe yari yarasakaje. Iyo video yarayifite, ahubwo yayikuye he? Yayihawe nande? Kuko urumva byansabaga ngo kwanza nza n'umuntu uvuga ko Pazo yayimuhaye. Oh, niyo mpamvu wazanye wavuze ahantu source wari wabonye yatanze iyo video. Yego. Hanyuma rero Dumba, sindi kumva ukuntu Dumba we yabijemo, niho nshaka kugira ngo ushyireho umucyo. Niwe batije umurindi Pazo wo gusakaza video. Wo kuvuga ati mutohore muzite hanze, mujugunye hanze. Niwe nyine wamutije umurindi, kubera ko Dumba nawe wari ufite ki Dumba yari afite kubwira Pazo ati ibirimo ni ubwamureke. Ariko niwe wamutije umurindi kubera ko inkuru yanjye na Pazo yari irimo Dumba, nta wundi muntu wari uyirimo wundi. Aho ngaho ntikwaba ari ugukekera Dumba ataragize umutima wo kubikora? Ntabwo ari ukumukekera, ndamukekera, twaraganiraga. Mwaraganiraga? Eh. Ku buryo waba ufite amakuru None ko ikindi kintu cya kabiri, telefone ya Pazo muri gusa si basanzemo ko Pazo yandikiye Dumba ngo amavideo naguhaye ya mpano ya sibe ribu yatangiye kumbiga. Yego, ashobora kuba yarayamuhaye, ariko Ariko none nyine wowe uko wabyumvishije, mbere y'uko ava mu rugo, ko yari inshuti na Dumba, nanjye tukaba inshuti, kandi Dumba akaba azi akaba ari mu bantu bamenye ko Pazo afite amavideo yanjye, urumva nk'umuntu mukuru ufite ubwenge buzima atari guhagarikira icyo kirego aho ngaho kwanza. So Dumba ntashobora kuba wenda ataragizeho amakuru ahagije, ukaba uwumva ko yabibwiye Pazo kandi Dumba atarafite Yewe, amakuru. Dumba twavuganaga amasaha 2 cyangwa 3. Urumva ni umuntu tuziranye. Ni umuntu tuziranye, ntabwo aravuga ngo ndi kumubeshyera. Oya, ni umuntu tuziranye. Burya umuntu muvugana amasaha 3 muba mwaganiriye byinshi. So bivuze ngo hari amakuru ufite ko ibyo Ntuza yakoze, ibyo Ikintu cyonyine gihari, ikintu cyonyine shinza Dumba, yabuze ubukuru. Yabuze ubukuru gute? Buri kimwe yari akizi. Yari nk'umuntu mukuru muri twe wari unatuzi, uzi uburyo twabanye n'uburyo tugiye gutandukanamo. Ntabwo yakumiriye icyo cyaha kitaraba. Ntabwo yakumiriye icyo cyaha, ahubwo ameze nk'umuntu wagitije umurindi. Wagitije umurindi. Ariko Dumba we nta ruhare rwo gusakaza yigeze agira. Ibyo ntabwo nabimenya, wabona yaranabikoze. Njye ndi kuvuga ibyo nzi azi. Ntabwo ndi kuvuga ibyo, ntabwo nari ndi kumwe nawe, sinzi uwo yazihaye, sinzi ibye. Ibyo njye ndi kuvuga ububwa bwe n'ubunebwe bwe. Dumba, oh, so uri kumva rero Dumba nta kigize icyaha yakoze, nta nubwo ari umufatanyacyaha. Yaba yararangaye ariko si umufatanyacyaha. Oya, niba ari kubyumva neza, yampa niba Dumba nk'umuntu w'inshuti yanyu magara yari hafi kandi ari umuntu mukuru, akaba atarakumiriye, ese muri ubwo kudakumira ntihaba hari uko wenda yari afite amakuru makeya? Kuri iyo videwo ndavuga ku ruhande rwa Yampano, kuko Dumba we yavuga, Dumba avuga ko we Yampano amubaza kuri iyo videwo, urimo kunyumva, yamubwiye ko iyo videwo ntayo afite. Niba unabyuka kuri live, Dumba yavuze ko iyo videwo, kumenya ko iyo videwo yasohotse, yabimenye kuri live ya Godfather. Yampa Dumba mu kurangara kwe ntiyaba yaragize uburangare, ariko butarimo kugambirira cyangwa atarabigizemo uruhare, ariko ko mutari mubanye neza, ugakeka ko Dumba yaba yatije na Nipazo umurindi. Man, reka nkubwire, ntabwo najya ku karubanda, ntabwo wenda nzi abantu bakurikiye live yawe. Ukurikiwe n'abantu 2000. Aya masaha ukurikiwe n'abantu 2300. Urumva, ntabwo najya ku karubanda ngo ninyamire, njye gushyira umuntu mu kanwa kanjye. Njye nakubwiye ngo sinzi, ntabwo mbizi ko yaba umuntu yahaye videwo. Yumva. Icyo nzi neza ni uko iyi nkuru ya videwo agize imbere y'uko abandi bantu bose bayimenya. Uri kubyumva? Yego, ndabyumva. Ujya no gufatwa igitekerezo cya Pazo cyo kuvuga ngo fata telefone ya Mpano uyikuremo n'ibindi byose bagiye bahorera, ni ibitekerezo bya Dumba. Uri kubyumva? Uretse gato, Pazo afidura telefone yawe akayivanamo buri kimwe cyarimo. Yego. Ibyo ni ibitekerezo. Urumva, namubwiye ko nkeneye ko dutandukana, akajya mu buzima bwe. Tutaratandukana. Icyo gihe cyose babimenyereye, babimenyeye, bakoze buri kimwe cyose ngo azave mu buzima bwanjye atwaye ibintu bindimbura. None se kankubaze nani, Yampa, wenda ni wowe wizi, nanakureka kugira ngo ujye mu zindi gahunda umwe ufite abashyitsi. Kubana na Pazo kwawe, Dumba yarabifitemo iyihe nyungu ku buryo gutandukana nawe byatuma bagambirira icyo kintu? Ikintu cyari gihari rero, bo mu mutwe wabo bishyizemo ngo nibo bagize, nibo bakoze. Kandi ngewe maze imyaka 6 muri carrière y'umuziki. Kuva nahura na Pazo, twakoranye amezi 6 ku ndirimbo bita ngo, uri kubyumva? Ndi kumva. Dumba niwe muntu, ngewe Dumba ari mu bantu nabwiraga ngo bampositinge, batumva n'ibintu byanjye, badashaka no kumva imiziki yanjye. Ariko nisohora si ibyanjye, niwe muntu watangiye kunyegera, ambwira ati: "Rero ngiye kugupromotinga pe." Muri uku gupromotinga rero, ntabwo nari mfite uburyo yari aziranye na Pazo, ariko ntazi ko aziranye na Pazo. Uri kubyumva? Ndakumva. Mpura na Pazo, mpuye na Pazo, reka nkubwire n'ikindi kintu Guys, mutapi. ntazi kuri Pazo. Ntazi kuri Pazo. Pazo yanteranyije kuri buri muntu umwe wese yasanze tumeranye neza, yaba producer. Ubyumva? Yego. Apfa nyine agiye akimenya ngo ngiye gutandukana nawe, yakoze uburyo bushoboka bwose nyine, kubera ko yari amaze kumenya sisitemu nkoramo umuziki wanjye, ab'ingenzi, abatari ingenzi, buri muntu wese w'ingenzi yamugezeho, kugera aho yageze no ku babyeyi banjye, akababwira ngo Yampano agiye gushaka umugore, azamusubiza inyuma, azagira utaragenda ngo ajya mu matwi. Kumva, aranteranya kabisa. Guys, mutapinge screen. Aha, uwo Pazo, guys, mutapinge screen, mutapinge screen. Yego. Aranteranya, aransenya, aranteranya. Ariko urumva, ntabwo wateranya umwana n'umubyeyi, ibyo ntibishoboka, sibyo kukumva. Yaraguteranije agera no muri famille. Yego. Ati: "Yampano kuba agiye gushaka umugore ntabwo ari byo." Nkababaza, ariko njye uribuka ko nakubwiye ngo hari igihe cyageze tubana na Pazo mu nzu. Nshobora kumara icyumweru ntarasohoka mu cyumba cyanjye, nawe ntarasohoka mu cye. Sohoka ari uko umukozi atubwiye ngo ibiryo birahiye. Kubera ko ntabwo nari ndimo niyumva neza. So hari n'ibindi bintu nari nagiye menya nyine, n'ibyo byose wambwiraga. Mbese nyine naragiye ndabana n'igikomere cyo gutandukana n'abantu nari narinjije mu buzima bwanjye. Kiragenda kimbera ihurizo. Avuga uyu muntu afite ibi ngibi n'ibi. Nindamuka mukuyemo no kumuha ibyo 500,000, nagiraga ngo basi atuze, agende amahoro atanyagirije. Guys, abantu bose mutapinge screen. Kubera ko hari amakuru nari mfite y'ibintu runaka. Ko bamaze kukugambanira. Guys, everybody tap the screen. Uri kubyumva? Ndakumva. Kumuha rero ibyo 500,000, nagiraga nyine mbese nturishe ubwonko bwe. Ariko byaranze. Ye baba we! Okay, so none ni ukuvuga ngo aya masaha, ni ukuvuga ngo ibindi bimenyetso byose, ikintu cya nyuma nshaka kubaza Yampano, ni ukuvuga ngo mu rukiko aya masaha ko wagiye udahari, aba ngaba bari kuburana nande? Bari kuburana n'ubugenzacyaha? Njyewe natanze ikirego. Iyo utanze ikirego, njyewe narababajije nti: "Se ntashaka umwavoka?" Barambwira: "Hoya." Aba ngaba baba bagomba kuburana n'ubushinjacyaha. Bakubwiye ko bagomba kuburana n'ubushinjacyaha. Utanga ibimenyetso, ugatanga icyo, ugatanga ikirego nyine, ukuzuza dosiye y'ikirego, ucyohereza nyine. Ukacyohereza. Ni ukuvuga ngo urukiko rwakubujije gushaka umwavoka? Njyewe ntabwo yari akenewe. Igihe cy'umwavoka ntabwo cyari cyagera kuri njye. Yego, kizagera ryari? Kizagera igihe ndi kurega indishyi y'akababaro. Oh, uzaregera indishyi y'akababaro ku byawe byangiritse, byangirijwe no Yampano, kugira mbere yuko nkurekura, nabonye ufite igitaramo, uragikomozaho, urambwira madamu ameze ate, mumeze mute ubu ngubu nyuma y'ibyababayeho, hanyuma noneho ubwire abantu bari mu Burayi. Mfite hano 2300, n'abantu benshi. Babwire gahunda y'igitaramo ufite mu Burayi nonaha n'ahantu uzakorera. Guys, mutapinge screen, three roses. Mfite Europe tour. Amatariki ntabwo twari twayatangaza, ariko hariho nimero kuri post yanjye kuri Instagram. Hariho nimero. Iyo nimero rero, ku bantu bashaka kubukinga, kunkoresha, apana kuza mu gitaramo, kuko abazaza kuza mu gitaramo bo itariki tuzayitangaza. Ahubwo abasanzwe bategura ibitaramo bari mu duce dutandukanye twa Europe bafite kwandikira iyo nimero bakavugana team yanjye. Ikindi mvuga, Guys, barakuba gatatu. Ikindi mvuga ni uko indirimbo yanjye bita Samaraya, video yayo yasohotse, imaze nk'amasaha 3 ndakeka, niba atarangiye. Turaje tuyihereza abantu. Ya, bagende. Amakuru ya nyuma, amakuru avuga ko ukimara kugera mu Burayi wagiranye amakimbirane n'umufasha wawe mutakiri kumwe, yaba ari ukuri? Guys, three times. Oya, ni ukuri. Ishati se sinamuha akabasuhuza? Wamumpa akadusuhuza, icyo kinyama nacyo kikava bareka kuguharabika. Guys, mutapinge screen, barakuba gatatu. Waba ukoze kugira ngo icyo no, Yampano, ndashaka, urumva niba habajemo ibintu by'iharabika kandi aya masaha muri kongera kwiyubaka, gusuhuza abantu nta kintu bitwaye. Ntabwo ugiye kumubaza, ntabwo ntacyo ngiye kumubaza, ni ukudusuhuza gusa. Guys, three times. Oya, ntabwo yaza, ariko tumeze neza. Aya Tumeze neza, tumeze neza. Ikintu bashobora kwibaza ngo ahubwo kubera iki ngo babonye.